ndabona umutumire wanjye aje reka tumwakire wena Philippe uratwumva Oui, ndavumva neza namwe muranyumva ya turakumva neza twishimiye rwose ko utigezemo mu gihe cyiza turaguhaye karibu kuri radio urumuri igihe mugiye kuvugana ndi Emmanuel Senga kandi ukurikiwe n'abantu benshi bakurikira radio urumuri tukaba rero tuguhaye ikaze ukore rwose nk'uwisanga ntugire igishyika wumve uri ya neza rwose wumve uri iwanyu turakwakiye kuri radio urumuri komera komera aho ngaho muri Canada muraho muri Canada turaho murakoze kumpa karibu namwe muraho iwanyu ya natwe turaho ubwenda twihuse nagira ngo kubera ko ari bwo bwa mbere ntekeza kuba bugeze kuri radio urumuri nagira ngo nguhe umwanya yenda wibwira abakurikira radio urumuri ntabwo ari ubwa mbere ngera kuri radio urumuri nigeze kuyijyaho rimwe mu kiganiro narabizi Simpunga nibyo ariko kubo tutaziranye nitwa Philippe Basabose nkomoka mu Rwanda mba muri Canada nk'uko wabivuze ya waba umaze igihe kingana iki muri Canada muri Canada mpamaze imyaka wibaye 21 vuba heza wibaye 22 urayikogose n'imyaka myinshi cyane ntabwo ari mike ntabwo ari mike rwose birumvikana ya urakoze rero reka naho zimbwira abadukurikira ko ikiganiro tugiye kugirana ni ikiganiro mu biganiro byinshi bimaze iminsi bihita ku maradiyo anyuranye aho usanga umugabo Karasire Mable uri mu Rwanda afite ibibazo byo kutumvikana n'ubutegetsi buhari kubera imiterere yo kumva ko agomba gukoresha uburenganzira bwe bwo kuvuga icyo yumva kinoze ntabwo ari ukuvuga icyo ashaka kuko yenda hari abitwara nawe akagira ngo umuntu apfa kuvuga ibyo ashatse bibonetse byose we atanga ibitekerezo bijyanye n'uko we yumva ibintu byagomba kumera rero nagira ngo rwose nshimire bwana Philippe Basabose kuba yifuje kuza kutugira icyo atubwira kuri Karasira reka ntangire yenda ku kibazo cya mbere Karasira Aimable muziranye guhera igihe ki bwana Philippe ntabwo Karasira tuziranye guhera kera ntabwo tunaziranye cyane ndumva kuvugana mu ijwi twarigeze kuvugana rimwe ubundi muzi kuri social media no mu biganiro agenda atanga ntabwo navuga ko tuziranye cyane ariko ibye maze igihe mbikurikira navuga ko mbizi bihagije ku buryo nabivugaho yego ni ukuvuga ko ukurikije ibitekerezo byinyine nk'uko agenda bitanga wumva ari umuntu uvuga ukuri ubifitiye uburenganzira bwo kuvuga umushyira mu ruhe rwego rw'abantu mu byerekeye abatanga ibitekerezo Karasira kimwe n'undi wese afite uburenganzira bwo kuvuga ariko kimwe n'uko wabikomejeho ntabwo uburenganzira bwo kuvuga ari uburenganzira bwo kuvuga icyo ushaka cyose kuko hari ibintu ushobora kuvuga bikaba ari icyaha ukoze uretse ko ku byerekeye Karasira ntabwo ariko mbibona ari nacyo cyatumye numva uyu mwanya nawugiramo uruhare Karasira amaze igihe kitari gito akorerwa itotezwa rigaragara ritihishira na gake nkumva ari ikintu gikenewe kuryamagana ikindi kandi iyo urebye mu buzima bwa Karasira mu mateka ye yagize ibibazo bikomeye cyane ku buryo iyo abatwari dufite sosiyete igifite umutima w'abantu Karasira aho kugirwa ruvumwa ahubwo yagombye kuba umuntu wo kwegerwa akagira abantu bamuba hafi
yarabyivugiye yashyizwe mu kato igihe kirekire ariko ku bwanjye numva icyo gihe cyagombye kuba kiri inyuma kikarangira umuntu wese akaba yakwegera Karasira bakaganira akamubwira kababaro ke nta pfunwe ntuvuge ngo ese nimvugana na Karasira ko yabaye ruvumwa bazavuga ngo iki bazabona gute hari ibyo nahoze nsoma bavuga ngo abantu banamwohereza amafaranga n'uyu afite yashaka ko yamwoherereza none se ko bamwirukanye ku kazi kandi mu buryo bw'akarengane kagaragara bifuzaga ko yicwa n'inzara hari ariko bikunze koko akicwa n'inzara kubera bamwirukanye ku kazi abandi turiho tumuzi tuzi ibibazo yabayemo twebwe twicaye turya kabiri gatatu kane mu munsi byaba bibabaje ni muri urwo rwego rero numva ikibazo cya Karasira twakombye kukivugaho bihagije ugize neza cyane hari n'ahantu ugeze uravuga uti ntabwo byakumvikanye ko twebwe tugenda turi hafi kure cyangwa se kure ya kiriya gihugu twakumva dutekanye kandi Karasira we yaravanywe no ku kazi hari ikindi bihamagara nuko Karasira ibintu ibitekerezo byageza ku bantu usanga byumvikanisha n'akababaro k'abantu bari imbere mu gihugu kandi ugasanga abizamura ku buryo iba twari dufite nka guverinoma ishyira mu gaciro yagombye koko kuba ibyitaho cyane ntekereza ko rwose icyo kintu Bwana Philippe Basabosuzanye ni ikintu cyumvikana ni ikintu abantu bagomba kwitaho ariko se urabona yenda nk'uko wabiteganyije kubivugaho urabona utekereza ko byagira icyo bigabanya ku kabaro ka Karasira cyangwa se byagera mu matwi yabo bifuza ko yaba ruvumwa uratekereza ko nk'ibigano nk'ibi tugiye kugirana tugirimo kugirana ubuhamya byagira akahe kamaro numva byagira akamaro kubera burya nta kaga nko kugira ikibazo ukakisangiza ugasanga mu bandi uragaragara nk'aho ari wowe ikibazo ibyo bihe rero Karasira yabinyuzemo yarabisobanuye bihagije ariko ikiganiro nk'iki numva ari n'umwanya wo guhamagarira abantu abari bo bose batiza umurinda ahubwo abamutoteza baba ari ababyandika ku buryo bugaragara mu binyamakuru baba ari ababyandika ku buryo bita ku bwiherereye ku marezo sosiyo cyangwa se ku magurupe bahuriyeho hirya no hino bamenye ko ibintu bari gukora ni ubuhemu bukabije cyane cyane ko u Rwanda turaruzi tuzi ubutegetsi uko bukora si ubw'ubu ngubu gusa na kera twarabibonye iyo utungiye umuntu iyo utungiye ubutegetsi agatoki ubeshyera umuntu ko afite ibyaha ibi n'ibi twabonye ingero nyinshi bishobora kumuviramo ingaruka zikomeye ndetse no kuba yakwicwa yenda turaza kubivugaho abenshi muri abo ngabo bari gutanga Karasira ni nabo batanze Kizito kandi uko byabaye twarabibonye ahubwo ntabwo tuza reka duhite tubigeraho kuko iyo urebye abantu barimo kwandika kuri Karasira bamucira urwo gupfa tubabona n'umu babanje gutanga Kituko impamvu utekereza ko ariye kuko Karasira ntabwo ari mu bantu barwanira imyanya y'ubutegetsi kandi ugasanga muri abo bari hejuru mu butegetsi harimo abantu nagiye gukoresha ijambo ntashaka gukoresha hano ariko ubona ko batanzwe imbere no gutanga Karasira bamwandikaho bamuninura bamwandika amagambo ubona impamvu zituruka Bwana Philippe mbere yo kuvuga impamvu aho zaba zituruka yenda tukibaze ese Karasira avuga iki Karasira kuva namenya amateka ye icyo avuga ni akababaro yakorewe akababaro gashingiye kuri jenoside yakorewe abatutsi akababaro gashingiye ku buryo yabuze ababyeyi be n'umuvandimwe we
akababaro gashingiye ku muvandimwe basigaranye uko abayeho n'ingaruka iyo genocide yamugizeho nibyo ngibyo Karasira cyane cyane avuga noneho akongeraho no kuvuga icyo yita ukuri abona kuri societe nyarwanda y'uyu munsi ndetse no ku buzima muri rusange cyangwa no ku isi ibyo bintu rero simbona impamvu agomba kubizira ngo akurwe ku kazi atotezwe atangwe n'abantu babikore ku mugaragaro kuko ushobora kuvuga uti umuntu igitekereza avuga sinemeranwa nacyo ariko guhera aho ngaho ukakigira icyaha ndetse ukanamujyana mu rukiko ugacurubanza ukavuga ngo akwiye gufungwa ibyo bintu ntiwajyanwe mu bucamanza umuntu akirirwa urubanza rwo gufungwa ari uko amategeko yabanza gukurikizwa hakagaragazwa icyaha aregwa ibyo bintu rero biteye agahinda waruvuze ati yenda reka mbanze mvuge ku byo bigira ku byo umuntu yavuga bimubabaza bibangamiye yenda tuze kugera no kuri abo bantu bamutoteza jyewe nabonye ko harimo abantu babona bafite nk'ubuyobozi mu ntoki mbese umuntu yavuga abayobozi niho ikibazo cyane cyazamuka nibaza ntese babiterwa n'iki ko badaharanira imyanya mu buyobozi ni iki kibitera ko wumva nk'umuyobozi runaka ashobora kujya gutyo ukumva aratangura ngo aravuga ati uwo muntu nibamujyana aha ngaha nibamufunga icyo navuga kibibatera burya ukuri kuraryana nta hantu na hamwe bakunda ukuri cyane cyane iyo ari ukuri kutabashimishije nawe na aho uri mu gihugu cya Amerika urabizi ko umutegetsi runaka iyo abantu batavuga rumwe nawe bavuze ibibi akora niyo byaba bigaragara ntabwo bibashimisha gusa kuba icyo umuntu avuze kitagushimisha ukabiheraho ukakigira icyaha cyangwa se ukamutoteza nicyo kitumvikana ubundi ntawe nsaba ngo ashimishwe n'ibyo Karasira avuga ubwo twavuga ku ruhande yenda rw'abategetsi ariko muri ino minsi iyo ukurikiye binyura ku nkoranyambaga usanga hari n'abantu bakagombye ahubwo kuba bari iruhande rwe bamuhumuriza iyo abo nshaka kuvuga ni abacikacumu ariko usanga ahubwo bakora uko bashoboye kugira ngo bamushyire mu nguni bamugire ikivume byo bituruka kuki yenda ko abo ngabo bagombye kubasangira igipande cy'ubuzima ibyo ngibyo nabibonamo impamvu ebyiri mbere na mbere bishingiye ku kibazo cya jenoside ni icyaha kibi kiruta ibindi ni icyaha gikomeye cyane ku buryo kugikumira cyangwa se kwirinda ko cyazasubira bisaba ingamba zikomeye no kukivugaho bishobora kugira abo bikomeretsa bitewe n'uburyo ukivuze uko cyabaye baba cyane cyane abarokotse baba n'abandi bagizweho ingaruka ku buryo ubu cyangwa ubundi nicyo cya jenoside ibyo ngibyo rero nibaza ko hari bamwe uwumva basa n'abafitiye impuhwe icyaha cya jenoside cyane birumvikana bakagirira impuhwe n'ababo baburiye muri iyo jenoside nanjye ndi muri abo izo mpuhwe ndazumva cyane ariko Karasira nawe izo mpuhwe arazifite nawe yayiburiye mabi ikibazo aho ugasanga si uko Karasira ahakana jenoside nk'uko babimwitirira apfobya jenoside nk'uko babimwitirira ahubwo ari uko hari abakoresha jenoside kugira ngo bacyahe uwo bashaka gucyaha ibyo rero ni ugukoresha jenoside ugamije ikindi kintu ibyo ahubwo nabyo ni uburyo bwo kuyipfobya
icyo nicyo cya mbere navuga kibibatera icya kabiri nge nibaza ko ari cyo cyane cyane kibibatera kandi aha ngaha ndahera kuri hamwe mbona ubwo bugambane nge niko mbwita bugenda buturuka ukareba ugasanga groupe yindi iriho abantu bacitse ku icumu ariko muri abo bacitse ku icumu yende harimo abayobozi yende harimo nabandi bayobozi batanacitse ku icumu noneho wa muntu utanga karasira bikaba nkaho ari iteme akoresha kugira ngo agaragare gutya cyangwa kuriya mu maso y'ubutegetsi ibyo bintu ngewe niko mbibona ariko biteye agahinda urakoze hari karasira yavuga genocide yakorewe abatutsi yongeraho ati bahoze mu Rwanda ese icyo kintu ntabwo cyaba kibangamira bamwe bakunda guhengeka imbere y'ubutegetsi n'ubuyobozi bavuga bati genocide yakorewe abatutsi gusa kuko iyo niwanse karasira zanamo ishobora kuba ibangamira imyumvire ya bamwe none bakaba ariho babona ngo arapfobya genocide cyangwa se ngo yifatanya n'interahamwe ibintu byose by'ibitutsi bamugerekaho na ubitekereza iki bwana Philippe genocide nubwo ifite ahantu mu mateka onu yemeje ko ari genocide ifite amatariki yashyizeho ivuga iti genocide yatangiye iki gihe n'iki kugeza iki gihe n'iki igafata ayo matariki ikaba ari nayo iheraho icira abantu imanza ariko genocide ni icyaha gifite imizi miremire cyane mu mateka ku buryo imizi yacyo utayihera muri 94 cyangwa 93 nu avuga ko ihera muri 59 naho ashobora kuba yibeshye inahera na mbere yaho aho ngaho rero iyo ugiye muri iyo zone ugiye muri zone dangereuse icyo uvuga kenshi gishobora gukomeretsa abantu bamwe bari muri ayo mateka bababajwe nayo kandi ku buryo bwumvikana impamvu mbivuga ni iyihe umuntu ufata definition ya genocide uyu munsi nk'uko tuyizi nk'uko iryo jambo ryatangiye gukoreshwa niba nibuka neza muri 44 rikoreshejwe n'uriya mupolone d'origine juive Raphael Lemkin noneho rikagenda rinonosorwa nyuma definisiyo ikagenda rinonosorwa nyuma kugeza hari muri 46 onu yadobuse ufashe ubwicanyi abatutsi bagiye bakorerwa kuva muri 59 kugeza muri 2023 ukagenda ubusoma ukurikije iyo definisiyo ushaka kuvuga uti koko ndabona ari genocide ariko kubera nta butegetsi bwigeze bubaho busaba ko ibyo bintu byigwa ngo bigaragare koko ko ari genocide yendi yo bubaho nabyo byari kwemezwa ko ari genocide kuba rero bitari bigeze byemezwa haravuga bati ntabwo ari genocide abandi bati duhereye ku buryo twabubonye ni genocide icyo kibazo rero ni ikibazo navuga kiri ouvert à débat qui peut blesser les sensibilités ariko nanone utakwizera ko abantu bose bazakivugaho rumwe 100%. Tugarutse kuri kuvuga nyine ko we asobanura ko genocide yo muri 94 tubiye précis ari yakorewe abatutsi bahoze mu Rwanda aho hantu ntabwo umva ko hari igiha abari mu butegetsi ubu ngubu umva biyo bangamiye rega ese kuki abari mu butegetsi aribo bibangamira cyane yenda uwo nguwo wabibayemo muri izo za 59 ndabyumva bimubangamiye nayo mateka naye arabyiyumvamo iyo ubivuze ukuntu kunuko watabyumva yumva ari ukumutoneka ariko rero iyo umuntu w'umutegetsi
uvuga ati njyewe muri 94 ntabwo nari mukuru ariko yende iyo mba ndi mukuru nange narakoze genocide hari kimwe nabandi uwo ngo ugasanga ni ubabaye cyane kubera ko ngo Karasira avuga ko genocide yakorewe abantu bari mu Rwanda muri 94 ibyo bintu wabisobanura ngarutse kuri icyo ngicyo cy'abantu bari muri mu Rwanda muri 94 n'abatari bahari nkuko nabivuze amateka genocide ni maremare biraruhije ku mututsi kutayibonamo yewe usibye n'abatutsi hari n'abahutu birazwi batotejwe mu gihe cya genocide ndetse baranicwa nubwo abatarishwe kuko ari abatutsi ariko barahari ibyo nta wabihakana kuri iteremu nibari kuri iteremu ndagavuga ngo abahutu baba benshi ariko kanaka we ibyo nta wabimenye ni ukuvuga ngo uwo muntu ndi wana mutoteje mu gihe cya genocide iyo haza kugira icyatuma hinduka nta buko bamubonaga ntibyari kuba bimureba ariko ku mututsi uwo yari we wese hari inkoni interahamwe zajyaga zikoresha yitwa nta mpongano ni izina risobanura neza nature n'ububi bwa genocide ni ukuvuga ngo wowe uhigwa ntacyo wakora na kimwe nta mpongano waduha kugira ngo tukureke umuntu rero utari mu Rwanda muri 94 afite igikomere nawe gishingiye kuri genocide ariko iyo gishyira imbere akarenganya uwo nguwo wari uhari ntabwo njya mbyumva genocide nibyo koko hari ibyo dusoma mu bitabo nanjye wari mu Rwanda muri 94 hari byinshi nagiye nsobanukirwa kubera gukora ubushakashatsi kubera gusoma mu bitabo nkabona ahandi genocide zagiye ziba uko zabaye nkarushaho kumva nyakuri la nature y'icyaha cya genocide ariko burya hari bimwe niyo wasoma ibitabo bingana iki udashobora kugeraho nk'umuntu wabibayemo aha ngaha nakora une petite digression nubwo atari digression hari umwanditsi warokotse Holocaust witwa Jean Améry bimwe mu bitabo yanditse harimo icyitwa au-delà le crime et le châtiment essai pour surmonter l'insurmontable hari aho nawe yavuze iyo deba yayivuzeho ahereye ku byo abayahudi batamenye genocide bayivugaho yaravuze ariko ubwo ndabivuga mu magambo yanjye ati bazavuge ibyo batekereza byose ndabibubahira atari ko hari aho bigera ukumva wababwira ngo aha ibyo birahagije nimurekeraho urugero yakoresheje mbikigeranyo yakoresheje yaravuze ngo kuvuga Holocaust utarayibayemo abantu bayiganira batarayibayemo ngo bijya gusa n'impumyi ebyiri zijya impaka ku mabara nibyo koko n'abandi rero simvuga ngo genocide ni umwihariko w'abayibayemo n'utayibayemo hari byinshi ashobora kuyigaho akayimenya ariko ntibivuga ko azagera hahandi uwayibayemo ari birumvikana ni amateka ashaririye agasharira cyane cyane yageze ku muntu ku giti cye n'ukuntu yayabayemo ibyo rwose abantu bari mu Rwanda ndatekereza ko nta utabyumva twavuga yena nabo baje nyuma ariko bafite bene wabo nabo bari mu Rwanda hari nk'umuntu wabaga ari hanze yiteguye kuba yasanga nyirasenge avuga ati yo nta nkasanga masenge agasanga ntahari n'ibintu twumva cyane turabyumva ariko rero iyo tugarutse kuri ku mitekereze ya Karasira Aimable usanga itakirwa
hari aho umuntu agira ukibaza niba badakoresha ububabare bwe kugira ngo bakubite inkoni ya yindi iremereye abantu bose bashaka kugira ibitekerezo binyuranye n'iby'ubutegetsi kuko bazi neza ko Karasira ari umucikacumu icyo kintu barakizi bazi neza ko afite ibikomere byinshi cyane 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 nk'iyamaze kuvuga amateka ye kuntu yagiye ahinduka mu gihe yari afite ababyeyi akuna bakapfa mu bundi buryo ibyo n'urundi rwego rw'amateka yamugwiririye nayo yongera kumubaza inshuro ya kabiri noneho yatangira gutanga ibitekerezo bakabona we aho kugira ngo bamwumve bakabona abangamiye ubutegetsi kuko bwo bushaka kwigisha ibintu binyuze umujyi umwe ese urabutekereza bwana Philippe ko hari igihe yenda Karasira n'umunzani n'ubutegetsi bazagira hamwe ahantu bazahuriza ese hari igihe Karasira avuga ati ndatsinzwe simbasha kubivuga ndabizi ntabwo uri Karasira ariko ikurikije ibitekerezo bye uko avuga uko amukurikiye mu gihe cyose watubwiye maze umukurikira wumva hari igihe azavuga ati ndarambiwe nshyize hasi ndemeye ndayobotse ibitekerezo sizongeye gute ukuri mbona sizongeye kukubona wabivuze uti nubwo utari Karasira ntabwo ndi Karasira koko ntabwo namenya niba icyo gihe kizagera ariko rero nkurikije uko mwumva kandi nkurikije n'ibyo avuga nge nizera ko aho ngaho atazahagera nkubwije ukuri ntabwo nanifuza ko ahagera Karasira aravuga akababaro yagize mu mateka ye Karasira aravuga sosiyete y'u Rwanda uko ayibona uyu munsi burya biravuna kubaho nkaho ukabaho ubona ariko ukabaho nkaho utabona ukaba uzi ariko ukabaho nk'utazi ukaba warabonye ariko ukabona ukabaho nk'utabonye ukaba ubabaye ariko ukabaho nk'utababaye ibyo bintu se kuki nabyifuriza Karasira niba yarababaye akabavuga akababaro ke kandi igihe kijya kigera abantu twakorewe jenoside tukajya mu ruhame tukavuga akababaro kacu Karasira nawe n'uburenganzira bwo kuvuga akababaro ke ese bizashimisha leta izageraho ibone ko imurenganya ibihagarike simbizi ariko nibyo umuntu yakifuje urakoze bwana Philippe ahubwo yenda waravuze cyagiye bigeze kuvuga ngo ni digression ugiye gukora nanjye reka tunyipermete gatoya duhere kuri Karasira ariko dutekereze nk'ibibazo leta irimo kujera ngiye mbona harimo ibibazo biruhije cyane kubangikanya abantu bakoze jenoside cyangwa se yenda barimo bakoze jenoside hanyuma n'abayikorewe abantu babiri ibice bibiri bikomeye ariko noneho hakaba umusemburo wa leta yemera ko bamwe akabaro kabo bakavuga n'abandi kubera ko yenda mu bihe byakurikiye hagiye habaho kwicirwa ariko ntibabe bakwemera ko ako kabaro kavugwa ese ubona ibyo bintu hari ikintu bitanga nk'icyizere ku Banyarwanda ku mibanire yabo ubundi bagombye kubana mu gihugu ubona ibyo bakora byose bavuga ngo bageze mu bintu by'ubwiyunge atari ibintu bisigirije ari ukuri kurimo ibyo bintu bitabanje gutungana ngo bwana Philippe ikibazo ni kigari cyane ariko icyo navuga cy'ingenzi ni uko kuri icyo cyo kubanisha cyangwa kubangikanya ibice bibiri bimwe by'abakorewe jenoside n'abandi bayikoze ntabwo ari nibyo gusa kuko abanyarwanda ntabwo ari abajenosideri gusa n'aba victime ba jenoside harimo n'abandi abo bantu bose kubabangikanya byaba ibyo bice bibiri baba n'abandi bose hari icyo bahuriyeho hari icyo duhuriyeho ni iki ni u Rwanda
ni igihugu cyacu twese tufiteho uburenganzira bumwe icyagombye kuduhuza hejuru y'ibidutandukanya byose n'amategeko ni ukubaha uburenganzira bwa buri wese niba umuntu yarakoze jenoside amategeko arahari akajyanwa mu bucamanza akabihanirwa ku buryo bwihanukiriye kubera ko jenoside nicyo cyaha gikomeye kuruta ibindi ariko utayikoze nawe ntagenda nipfunwe ngo kanaka yakoze jenoside ni nanjye bari bumbone nk'uwakoze nk'ufite aho ahuriye n'uwakoze jenoside iryo pfunwe aramutse arigeze ku giti cye ni uburenganzira bwe burya icyaha cyose cyane cyane ibyaha bikomeye nka jenoside bigira icyo bita culpabilité pénale ni ukuvuga ngo wakoze icyaha ushobora kugikurikiranwa mu mategeko ariko hari na culpabilité morale iyo culpabilité morale ni ukuvuga uti biriya bintu byarakozwe bikorwa n'abantu bari hafi yanjye bikorwa ahantu narindi birababaje ukaba wabyamagana kuko ntiwakwitandukanye nabyo cyane mfata urugero niba wari utuye ku musozi abantu bose bagahaguruka bakajya guhiga guhiga abatutsi bica wowe ugasigara aho ngaho yenda ntubakurikire ariko baza ukishima uti bazanye inyama reka duteke twishime bakoze akazi uwo muntu ntiwamujyana mu rukiko ngo yariye inyama zizanwe n'umuntu wakoze jenoside ariko iyo culpabilité morale arayifite aramutse rero agize umutima akavuga ati ibintu byabaye mu Rwanda ni amahano rwose ntibikabe yanashaka kwitandukanya na mwene wabo wabikoze aho ngaho namwumva ariko ntabwo ari njye uzajya kumushyiraho itegeko ngo itandukanye na kanaka ibyo bintu ntabwo bikenewe icyo nzavuga rero ni uko hari amategeko abanyarwanda twese tuyagendeyeho uwakoze icyaha akagihanirwa ubundi uburenganzira bwa buri wese bukubahirizwa ibyo ngibyo birahagije kugira ngo abanyarwanda tubane neza n'ibyo ngibyo wise gusigiriza ntabwo bikenewe ya ubwo ni ukuvuga uvuze ku ruhande rumwe nyine ngiye nava nti ibyo ari byose mu Rwanda hari ubona impfubyi ubona abapfakazi mu moko yose ariko leta cyangwa guverinoma iriho ikaba idashaka na gato ko bavuga ko hari abantu nabo tuvuge tube uvere tubivige twatuye hari abantu b'ubwoko bw'abahutu nabo bishwe kugeza n'ubwo umujenerali wabo umwe avuga ngo ntawigeze arasa mu nkambi ngo n'isasu na rimwe ibyo bintu agatinyo kabivuga umuntu azi amakuru amateka y'ibintu byabaye bamwe baranayambutsemo hari abantu bahunze bagera muri za Kongo izo ngizo banyuze muri ibyo midugararo hari abantu ngewe navuye muri kiriya gihugu muri 2005 ni ukuva ko kuva mu 1994 kugera 2005 nabonaga abantu baza bakicwa bamwe baba ku munzi bajyana no mu manama n'ibiki byose icyo bintu byose byarabaye umuntu abireba none se abantu bazajya muri iyo ndirimbo yo kuvuga ngo koko ngo abantu bamwe ngo nibo bagomba kwemererwa kugira akabaro bakakavuga abandi bakakareka urumva ibyo bintu ubwo butegetsi burimo bazakurikiza amategeko yahe kuko niba tugiye mu rwego rw'amategeko rwagomba kwemera ko nabo bacibwa babavanyemo abo bacibwa imanza niba bitabaye ariko nibura bakaba bahana umwanya wo kugira ngo bahumeke kuko kiriya kintu cyo kuba utakunamira wabapfuye ni ibintu byo kwica umuntu kabiri ibyo bintu rero sinzi yenda niba icyo kibazo Bwana Philippe Basabose niba ugiye ukakibazo cyo ukavuga uti ni ikibazo nacyo kibangamiye igihugu cyacu sinzi uko ubyumva kuko ngiye ku giti cyanjye mbere byo mbona biri kure cyane ni ikibazo koko kibangamiye igihugu nk'uko bivuga kuko igihugu ntabwo ari imisozi
igihugu na abakigize na abanyagihugu igihe hari ikibangamiye abanyarwanda n'igihugu kiba kibangamiwe kuba rero hari abantu nabo ku rundi ruhande bafite akababaro batewe n'ibyo bakorewe bavuga ko bakorewe tugarutse kuri cya kindi cyo kugendera ku mategeko cyo kubaha uburenganzira bwa buri wese numva gishobotse nabo ngabo nta mpamvu mbona yababuza kugaragaza akababaro kabo wavuze uti hari umujenerali ivuga ko nta sasu ryigeze rivuga mu nkambi ntushobora guhitiramo umuntu icyo avuga ubwo we niko yahisemo kubivuga ariko hari n'abandi bari muri izo nkambi bavuga ko ayo masasu yahavugiye ni uburenganzira bwabo kubivuga njye ku giti cyanjye ntawe nacecekesha ngo nareke kuvuga ibyo ngibyo yivuga ko hari amasasu yavugiye mu nkambi kandi muri iyo nkambi ntari mpari birumvikana gusa yenda ikibazo nuko iyo tuvuze ibyerekeye gukurikiza amategeko abagombye kubashyira mu bikorwa ni abari ku butegetsi niyo bigaragara ko abari ku butegetsi barimo benshi bagiye muri ibyo bikorwa byo kwicana by'intambara bizaruhanya kugira ngo bashyire mu mategeko ni ukuvuga ko cya kibazo cyo gutsikamira igice kimwe cy'abanyarwanda ntikibuke ntikigire ubwinyagamburo mu byerekeye ibyago byababayeho birasa nk'aho bizakomeza ariko si ho twagombye kugera ahubwo umuntu yakubaza ati kugira ngo tuzasohoke aho ngaho niba wowe basa bose nanjye Emmanuel Senga tuganira umuti twagombye kubona kugira ngo abantu bazasohoke muri icyo kintu kuko kirapfukirana igihugu kirarema amacakubiri agenda azamuka muri za generasiyo kiraganisha igihugu ahantu hatari heza kandi turabibona twebwe twakora iki wowe nanjye icyo twakora cyane cyane numva ari ukugira uwo mutima wumva undi la comprehension tukanagira sinzi uko nakivuga mu kinyarwanda esprit d'ouverture niba umuntu avuze ati nakorewe ubugome ubu n'ubu njyewe simba ari njye sintanguranwe ngo uvuge ngo ubwo ntabwo ari bwo ubwo bugome wakorewe n'ubwo ntabwo ndi bubiguhishe amateka y'u Rwanda arimo urusobekerane rwinshi ku buryo bituma umuntu cyangwa abantu benshi bakora ibintu bya marigame kuvangavanga ibintu bigatuma ndetse n'uwagasobanuye ikibazo cye bamwe bibagora kucyumva ahangaha nsobanure neza umuntu aravuga ati mu Rwanda nta jenoside yahabaye niba yaranahabaye ntabwo yakozwe n'abo bavuga ko aribo bayikoze ahubwo yakozwe n'abateye intambara ndetse hari n'abajya na nyuma ya jenoside bagafata ibintu byabaye nyuma ya jenoside bakaba ari byo bakoresha nko gusobanura ko jenoside aricyo cyatumye bati jenoside yararangiye FPR yarangije intambara ijya gufata muri Congo none jenoside yatewe n'ubugambanyi hagati ya FPR na Uganda n'abanyamerika n'ibiki kugira ngo babone uko bajya muri Congo ukumva cyaha cya jenoside cyabaye mu gihe kizwi cyateguwe propaganda yacyo yabaye ku buryo buzwi ugasanga kibaye ikintu gishyizwe ku bandi hari n'ibyo njya nsoma ugasanga ahubwo barabishyira no ku bayikorewe ubwabo bati ni abaresikape bishe abahutu bari baturanye n'ibiki bikakuyobera ukavuga uti none se
ni gute muri kirima nk'iyo wa muntu ukubwira ko yakorewe genocide muri Congo akavuga ati ni uburenganzira bw'ikiremwa muntu twagombye guheraho kugira ngo tuvuge iyo genocide ariko wakurikirana ndavuga bamwe ntabwo ari bose wakurikirana argumentation ye ugasanga icyo yita droit de l'homme wagira ngo cyatangiye amaze kwambuka umupaka kujya muri Congo kugira ngo mbere yaho droit de l'homme ntiyabagaho donc ni ikibazo kiri très complexe ariko gisaba ko nk'abanyarwanda kubera ko igihugu turagisangiye nayo mateka turayasangiye byatinda cyangwa se bitatinda hari ibintu dushobora gupfukirana Karasira dore ko ari we turiho nubwo tujya mu madigresiyo niwe turiho tuvugaho hari igihe kirekire Karasira yamaze ababara mu nguni ye atajya ahagaragara ngo abivuge ariko ubu ngubu barabivuga nibyo ngibyo byabereye muri Congo cyangwa n'ahandi hari igihe abantu batabivugaga ariko bariho barabivuga gusa icyo nakubwira nkuko no kubyakarasira nakubwiye nti hari ukuri kutoroha kureba mu maso cyane cyane iyo ubwira ngo kurebe mu maso ari ugufitemo uruhare icyo kibazo ari ugifitemo uruhare niba koko uwo mu general uvuga ko nta sasu ryavugiye mu nkambi ari we wari uyoboye warasaga ayo masasu n'umutegerezaho kuba ari we ubyemera biragoye ko yabyemera nabyemera birashoboka hari abantu bemera ibyaha bakoze byaba ari mahire ariko atabikoze ntibizagutangaza ya aho ndahumva rwose ni niho nshaka kukubaza ntese bizagomba iki bizagomba abahanga bangana iki bizagomba igihe kingana gute nk'interme y'imyaka kugira ngo abanyarwanda tuzegere rwose ibintu byo kumva amateka kimwe buri muntu yumva undi buri muntu mbese hazi ikintu cya harmoni kuko kubaho gutya uko abanyarwanda tubayeho umwe adashaka kumva undi biragorana cyane ndetse bigateganya ko hazabaho hazahoraho ibihe bibi kandi tekereza ko umunyarwanda ukunda igihugu cye umunyarwanda ushaka kuba nk'uko ayandi moko abaho yenda ibihugu byateye imbere ugasanga umunyarwanda yagombye kwishimira kubaho neza myaka igihe kirekire yagombye kugira ikintu akora hazakorwa iki tuzegerana gute n'indi uzaduhuza kuko numva jyewe ku giti cyanjye numva nifuza ko ntekereza ko azagomba kubarenda nk'abahuza bazahugira bazajya hejuru bagahuza ibyo bice bamaze kubyiga bamaze kubitoranya bamaze kureba le point saillant zituma bibyigana bizagenda gute uwo muhuza azaboneka hehe bizaba mu kihe gihe ikibazo ndumva hari nta kigusubiza kuko uwo muhuza nanjye sinzi ahazava n'igihe azazira gusa icyo nakubwira burya ibihe bigenda bihinduka n'abantu bagahinduka njyewe nkubwiye uko aya mateka y'u Rwanda nagiye nyakira hari ko uko ibihe bigenda bihinduka hari intambwe umuntu agenda atera hari umurescapé wari kureba nyuma genocide ikirangira wamubwira uti hari abahutu bishwe aha n'aha yenda akaba yavuga ati sibo babona kubera iki kubera ko muri 94 yaravuye muri genocide yakozwe n'ubutegetsi bufashijwe n'abaturage bwayishoyemo bubumvisha yuko bagomba guhaguruka nk'abahutu bagatsemba abatutsi niba rero genocide yarakozwe
igakorwa mu izina ry'abahutu nubwo nta referendum yabayeho ngo abahutu bose batore gukora genocide umuntu yivuyemo agifite ibikomere byayo bikiva amaraso ataranashobora gushyingura abe bishwe muri iyo genocide imvugo nk'iyo ushobora kuyumva ariko uyu munsi imyaka hafi 27 nyuma yaho ashobora kuba atari uko nguko akibona ibintu akavuga ati akababaro kanjye ndakumva uriya nawe wagiriye kandi ahandi sinzajya kuba umwavoka we ariko nanone ntabwo nzajya kumutera amacumu na naramukavuze akababaroke ibyo rero esprit d'ouverture nibaza ko ariyo irimo mu ruhande rumwe amahoro abanyarwanda bazagira nk'ubu ngubu nkaba navuga nti Emmanuel usenga ntabwo tuziranye kandi si nkubeshya n'ubwa mbere turebanye mu maso gutya n'ubwo ari na virtuellement ariko nkavuga nti n'ubwo tutaziranye dushobora kuganira ku bibazo by'u Rwanda tukaba twagira aho twumvikana twaramuka tutora numvikanye tukabyemera nk'uko tutumvikanye ariko ntitubirwanire ibyo bintu numva bishoboka ikindi rero hakaba n'ikibazo cya generation buryo uko umuntu agenda aba hafi y'ikintu niko bigenda bimugora kukibamo generation yabonye genocide ni generation ifite akaga gakomeye bigoye gutegerezaho cyane amahoro asesuye y'u Rwanda icyo umuntu yakwizera nuko yenda abari abazaza generation zizaza zo zizaza zifite ubundi buryo bwo kureba amateka y'u Rwanda gusa nanone impungenge ikaba yuko izo generation zizaza zirava ubu ngubu ziriho zirakorwa hari ibyo tugenda tubaha ese tubaha ibihe ese genocide tubigisha amateka yo tuyabigisha gute aho ngaho niho wagira ikibazo ukavuga uti yegana generation izadukurikira nayo nta mahoro arambye izabifite ntabwo izashobora gukora la paix avec l'histoire ariko uko ibihe bigenda bishira bizagenda bikunda iyo memoire dufite amateka yacu ikaba memoire ituma turushaho kubaka societe itarimo akarengane ibyo witwa Tsvetan Todorov yitwaga la memoire exemplaire ni ukuvuga ngo amateka ni mabi reka dukore ibinibi kugira ngo noneho ibyabaye bitazasubira aho rero niho hagenda haba n'ibibazo umuntu akakubwira ko ibyo akora ni ukugira ngo ibyabaye bitazasubira ariko wareba neza ugasanga aho biba ahubwo inkoni yo gukubita uwo ushaka gucecekesha aho niho haba ikibazo nibyo rwose ahubwo byo bigaruka bisubiza n'ikibazo cya Karasira kuko Karasira muri ibi bintu bya genocide n'ukuntu we ayisohokamo mu bitekerezo byerekana ko ari wa muntu ahubwo abantu bashobora no gufondaho espoir kugira ngo babanishe abanyarwanda yumva ukuntu we ni umuntu wababariye ni umuntu uvuga ibintu noneho uko ibintu bimeze akayavuga ati dore n'abandi barimo kunyigeza bashyira mu muriro bagira gute ibyo bya generation wavugaga ndabyemera cyane kuko iyo abantu batekereje iki kibazo cya genocide baravuga ati yenda twebwe dukuze twabaye mu ntangiriro zayo mu bihe byayiteguye dufite ibintu by'ibitekerezo tubiziho bamwe babaye victime abandi babaye bourreau turimo koko noneho abantu bakaba bati reka turebe ko generation zizaza imbere zaza zitwara ukundi ariko tukibagirwa ko nk'uko nawe warubigize ari impungenge ko izo generation zirimo gutegurwa ku buryo bundi bunyuranye n'icyagombye kuba gikuru ndasobanura ko nka iyo ubonye nk'uko abana barerwa mu mago
babwira ati ntimukumvikane nabariya umva ko ni hahandi imizira cyahari ahubwo ikibazo kikaba kiti ese abo babyeyi twebwe nk'ababyeyi twagombye gukora iki kugira ngo ibintu bijye ku ruhande two kuruga urubyiruko tureke noneho rusimbuke genocide bihe bya genocide noneho rutangire igihe cy'uko abanyarwanda bakwiyunga bakegerana bagasa nk'aho baciye ukubiri n'iyo mizi ishobora no kongera kujyana ku yindi genocide kuko birashoboka ni ikibazo njyewe ndebe turimo mbona ko abantu bakomeje kuba abaheza ngo ni mu bitekerezo byabo umuntu atakwizera ko genocide yarangiye sinzi yemba icyo wanyungana kuko njye niko mbitekereza ndavuga nti biraruhije ariko generation zitaha nizo twagombye gukontaho a condition que twebwe tutazikibiwamo ayo macakubiri niho nyine bigoreye kuba twebwe twarabaye muri ayo mateka y'amahano kugira ngo uyarenge ugire umutima wo kwigisha uwusize amateka nawe atamujyana atamuroga niko umuntu niko nabivuga ukamwigisha ikibi ariko utamwigisha gukora ikibi niba par exemple turabizi ko ntabwo abahutu bose bakoze genocide niba ufashe umwana wawe ukamubwira ko abahutu bose ari abajenosideri icyo gihe ntabwo uriho umwigisha uramuroga ariko n'umwigisha ko nibyo genocide yarakozwe ikorwa n'ubutegetsi bwitwazaga ubwoko ariko ntabwo ubwoko ubwabwo aribwo bukora genocide ukanamwereka ko n'ahandi hagiye habaza genocide ukamwereka imizi ya genocide uko genocide ishoboka uwo mwana nawe yazaba muri amateka akamuvuna kuko nabo birabavuna cyane nabo nayabo ariko agashobora no kuba yayarenga ibyo rero bisaba imbaraga z'umutima zikomeye ku muntu wanyuze mu kaga gakomeye cyane nk'aka genocide kugira ngo akarenge yigisha abantu aho abantu ku mateka isomo rifite akamaro koko ariko njyewe navuga ko mfite icyizere tugarutse ku kibazo cya Karasira mukanya uvuze icyo kwenyegeza si no kwenyegeza birarenze n'ubugambanyi bukomeye ndabisobanura abantu babikora n'iyo babikoreye ahihishe turabimenya tubimenya gute se nuko aho hihishe hari abantu babibona badatinyuka kubyamagana ariko batabyemera abo bantu rero yenda nab'igihe kizagera bavuge bati ibintu dukora ntidushobora kubyemera babyamagane ku mugaragaro impamvu byita ubugambanyi bukomeye ni iki Karasira niba bari kumurega kuhakana genocide bakavuga bati nafungwe si no kuvuga bati nimumuhamagare mumubaze impamvu avuga ibyo avuga bibasobanurire bakavuga ngo nafungwe turabizi muri kiriya gihugu kohereza umuntu gufungwa icyo ari cyo turabizi nta mwaka urashira ibyabaye kuri Kizito Kizito twabwiwe yuko yafashwe ngo ariho ashaka kwambuka umupaka ajya mu Burundi niba nabyo ari byo koko ariko byagenze ariko icyabikurikiye twarakibonye iyo rero ufashe umuntu niba kwambuka umupaka ubwabyo bibaye icyaha kigeza aho Kizito ari noneho kugambana kuba umwanzi w'igihugu gukora n'imitwe y'iterabwoba na Kizito yarabirezwe ibyo bintu ukabivuga gutyo gratuito masinzi niba hari defe zerekana yuko Karasira yakoranye n'imitwe y'iterabwoba ukagenda ukiherera ukavuga uti Karasira yagombye gufungwa kubw'ibyo uzi ko muri abo ngabo uri kubwira
harimo abantu bafite ububasha cyangwa bashobora kuinfluence bafite ububasha uziko harimo abagize uruhare kugira ngo Karasira yirukanwe ku kazi ibyo ngibyo ni ubugambanyi se criminel ibyo bintu tugomba kubivuga nkoresheje une comparaison malheureuse ni nko kumva umwana arize nijoro aho kubyuka ngo uje kureba ikimuriza ukavuga ngo nibamujugunye hasi hanze mukisi mutware kandi uziko ko hanze hari mukisi ishobora kumutwara ibyo bintu tugomba kujya tubivuga tukabivuga uko biri niba rero cyo nashaka kuvuga niba hari abantu babona ko ibintu biri gukorwa bidakwiye bakerekana impungenge zabo n'ubwo batezerekana publicly ibyo ngibyo ni icyizere yuko yenda igihe kizagera abantu bakagenda koko babona ko ikiba ari ikibi kitagomba gushyigikirwa urabivuze neza impungenge zirahari miruka gusoma ntabishaka ibyanditswe kuri muri kira kinyamakuru cyabo kitwa rushyashya narume sinzi ne waragize chance yo kugisoma ukuntu cyavuga ngo habuze iki ngo Karasira afatwe ko ibintu bimenyetso byose bihari ngiye nasomye intero yonyine ndakizinga kuko na nzi rushyashya icyo bivuga muri kiriya gihugu nzi ko uwo yatunze urutoki ni nka RTLM ya kera nahise mvuga nti abantu bamugani nkuko ngomba gushimira ku buryo bw'umwihariko abantu barakwiye kuba benshi bakavuga nubwo tuzi neza ko ibyo tuvuga bizagira aho bigarukira ariko bizaba nibura byatanze impuruza kuri kubazibeshya bagashyira ibyemezo nk'ibyo birwaye byo gufata umuntu ukoresha ubwenge bw'akerekana inzira nuko yumva ibintu bakamushyira muri kiriya gihugu nk'uko wabivuze tuzi neza ko ufunzwe muri kiriya gihugu ashobora kurangiriza iminsi ku rupfu mu bihe bidatinze cyane naragisomyeho ndumirwa sinzi niba yenda waragize ibyago n'Imana mbyita ibyago n'Imana kuko ngewe si rushyashya nibwo bwa mbere nari ngisomye ejo bundi nabonye iyo titre noneho bita birangura ndabisoma ariko ibyo nasomye mbona narahamutse rwose sinzi niba warigeze ugisoma ngo yenda tubihereho ubwire n'abandi bantu turimo kugana ku musozo w'ikiganiro twumve nk'ikintu twavanamo nk'ibyemezo nk'ibyifuzo cyo abantu bahaguruka bakagira icyuma kuri Karasira tukavuga tukajya tukabishyira ku mugaragaro nkuko nk'ikontribusiyo ikoze ni nziza cyane n'undi ayikoze ku yindi radiyo nawe ikoze mu kinyamakuru ni ibintu nibura bishobora no gutera kwibaza bariya abantu bashobora kuba bagera mu murongo wo kumushyira aho ngaho tutamwifuriza bwa na Philippe naragisomye nanjye kandi nk'uko umwe nanjye narumiwe ikibazo cyoje cyane nuko dusa naho tumaze kumenyera akabi ugasoma amarerwa nkariya ariko ukumva nyine arasanzwe ukavuga uti ah utindi rushyashya cyangwa ukavuga uti ah utindi bamporiki cyangwa uti ah utindi Tom ariko tuzi abandi batanzwe nabo ngabo uko byagenze niyo mpamvu tutabifata tuvuge ngo ni babandi ni mu byihore ni babandi nta ubizi ndizera ko nkuko bivuze uti batazakurikira ibyo ngibyo ngo bashyire Karasira mu gihome nange nibyo nizera ariko biramutse bikozwe ntabwo baba bakemuye ikibazo Karasira hari igihe kirekire yamaze aba baracecetse ariko uko yarushijeho gutotezwa niko yarushijeho kuvuga kuko iyo umutoteje ubumweretse kwa kuri yabonaga ariko atavugaga uburushijeho kumwereka nange utaruzi ko uko kuri kuriho ko Karasira afite uwo musonga bituma mbibona ntabwo rero waba ukemuye ikibazo uko kuri yabonaga yavugaga niba mushyira mu gihome ntihazaburundu kuvuga ntabwo ari cyo gisubizo Karasira ntabwo ari umuntu uvuga apfutse umunwa Karasira avugira ahagaragara niba se avuze ibintu bintoneka
n'umurescape kuki ntamwandikira kuki ntamuhamagara ngo mubaze ni Karasira biriya bintu wavuze ni ibiki musobanurire uburyo yantonetse yenda tuzumvikana mbwira ati koko nakosheje sinzabisubira cyangwa se anansobanurire ko atakosheje abisobanurire mbyumve kubera ko Karasira ari yamateka yamugizeho uruhare yamugizeho ingaruka zikomeye kurusha benshi muri abo bamutera amabuye umva bana Philippe si nabona uko nagushimira kuri iki kiganiro tugiranye kandi ntekereza ko kizatuma abantu benshi batekereza bakabagaruka ku bintu bimwe na bimwe batekereza ko bifitiye akamaro igihugu ari ibintu bimeze nko kogeza ndatekereza ko abantu bakurikiye ibitekerezo byawe simvuga ikiganiro gusa kuko niba tubiganiye uyu munsi ntabwo ari nawe muganira ugomba kuba ubagezaho ndumva ari ibitekerezo byawe kandi bifite akamaro nkaba yenda nifuza ko abantu bakomeza bakabyumva bakabitekerezaho bakaba benshi babitekereza ariko bakagira n'akanyabugabo ko kubibwira abo ngabo bitwa ko bafata ibyemezo abantu bashobora kuba bagira gutya umunsi umwe bakamanura umuntu bakamushyira mu gihome bakamushyiriza ubuzima bwe andanje turabibona bwa mbere bamuvanye ku kazi ntabwo byoroshye muri kiriya gihugu bambese muri kiriya gihugu ahantu hose munakuvanye ku kazi ubuzima bwaba buhinnye turatekereza rero ko yenda abantu bakomeza kubyamagana bakagira icyo babivugaho abo bantu barakwiye gufata igihe bakabigarukaho bakumva ko yenda ibyo bakora mu by'ukuri ntabwo biri mu murongo wo gutanga ibisubizo by'igihugu ahubwo biri mu murongo wo kugisubiza inyuma cyane twakwizera ko hari ikintu bazabikoraho yenda mbere ko dutandukana bwana Philippe basa bose ngushimira cyane ngushimira kandi mu by'ukuri atari kuri iyi nshuro gusa nubwo twavuganye na bwana Simpunga Louise bigaragara ko uri umuntu rwose ukunda gutanga ibitekerezo rero mbere y'uko dutandukana agira ngo nguhe umwanya niba hari ikindi kintu washaka kongeraho niba hari ikintu waba wifuza nko ku bantu bandi ari abadukurikira ari n'abazadukurikira yenda wifuza ko bakora rwose nguhe uyu mwanya ukoreshe ukibageze urakoze kandi bo mbere y'uko nagira icyo mbagezaho abo bose uvuga ngaruke kuri ako ngako wibukije uti ni ibitekerezo byawe nibyo koko ni ibitekerezo byanjye yenda sinanavuga ko ari ibitekerezo bitagira amakemwa ubibonaho amakemwa nta kibazo twabiganira akagira yenda nawe icyanyungura naho ku butumwa natanga ndibaza ko ibyinshi twabivuzeho ariko cyane cyane icyo navuga nuko tutagombye gukomeza ntawagombye gukomeza kurebera iritotezwa n'iterabwoba riri gukorerwa Karasira cyane cyane ko amateka yacu atwereka ko uyu munsi wirengagiza itotezwa ry'undi cyangwa se ukatiza umurindi umutoteza ejo nawe akaba ari wowe ejo bikaba ari wowe bigeraho icyo ngicyo rero cyumvikane Karasira tugomba kwamagana akarengana akorerwa kandi tuzakomeza kukamagana n'undi wese ubishoboye tukamushishikariza kukamagana ikindi umuntu uwo ari we wese ushyigikira ako karengane ku buryo cyangwa ubundi yagombye kumenya ko ibyo bari gusabira Karasira ntabwo ari ikintu cyoroshye kuvuga ngo umuntu nafungwe si ikintu cyoroshye bamenye ko ibyo bintu nise ubugambanyi yenda kubera ko uwo babikorera bafite icyo bamutezeho bashobora kumva uyu munsi ari cyo bagomba gukora ariko banatekereza barebe niba ari imbere y'amateka ibyo bintu bazabyasuma bakavuga bati koko ibyo twakoze byari bikwiye icyo narangirizaho
nuko Karasira niba akurikira iki kiganiro cyangwa azagikurikira nawe abyumve. Karasira yagize amateka ashaririye bikabije, birahagije, ntabwo hagombye kongerwaho andi ashaririye. Uwaba afite umutima w'abantu icyo yakora ahubwo ni ukumufasha uko yaba ashoboye kose. Karasira ntiyitwe umuntu uruvumwa uri aho ngaho ugomba guhora acurirwa hatemba, akaba umuntu nawe wumvikana mu kababaro ke, haba hari ufite ikibazo ku byo avuga. Numvise ejo bundi avuga ati hari abampamagaye bambwira ko batunitswe n'ibyo navuze, ati byo rwose abo bantu bambabarire, sicyo naringamije. Nuko nguko abantu bagomba kubaho, nta muntu parfait ubaho. Uyu munsi ashaka kuvuga ibintu ukabishima rwose n'ibitekerezo byiza, ariko ejo ngateshuka nkavuga ibidakwiye. Icyo gihe umpamagaye ukambwira ibyo bintu wavuze ntibikwiye, nibwo bumuntu. Byaba nabyo koko ari ibintu birimo icyaha, kigomba gufatwa nk'icyaha kikagenwa mu butabera, kikagenwa mu butabera mu buryo buri juste. Ariko umuntu ntiyicare hariya ngo Karasira kubera yavuze yuko abantu bakorewe genocide ari abari mu Rwanda gusa, ngo ubwo ngubwo ngo yahakanye genocide cyangwa yapfubije genocide, ni mu mufunge. Gupfobya genocide byigirwa inkoni yo gukubita umuntu uvuga ibyo badashaka kumva. Gupfobya genocide ni ukuyitesha agaciro. Ukoze étude yimbitse ukareba abantu batesha agaciro genocide, hari benshi wasanga bari muri abo ngabo bacira urubanza Karasira. Urakoze Bwana Philippe Basabose, urakoze. Nibutse abari badukurikiye ko twaganiraga uri mu gihugu cya Canada, kandi nibishoboka tuzenye tugutumire, ndumva nugira umwanya uzatwitabira Bwana Philippe. Urakoze cyane nawe Emmanuel.